وعلى بركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين وبعد. شيمين كوزا بيوزياني بيا الله سبحانه وتعالى يما هروي موزي مبوزي بساكاري كون هما محمد صلى الله عليه وسلم نور يانغوا يونا بصحابه nabakurikiye inzira nziza yatuzaniye neza ikurikira ageza ku munsi w'imperuka na tu Allah subhanahu wa ta'ala kubw'impuhwe ze n'imbabazi ze adushyire muri bo. Bavandimwe nshuti, dukomeze isomo ryacu ku mateka ya Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Igihe duherukana twaganiriye ku ntambara yiswe Al-Khandaq, indaki cyangwa imyobo cyangwa umuferege, kubera yuko Rasul sallallahu alayhi wa sallam amaze kwakira inama za Salman al-Farisi radiyallahu anhu, bacukuye umuferege muremure cyane ukora igice cy'uruziga kugira ngo Abakurayishi nabo bari bafatanyije n'udutsiko twose batabona aho bari bunyure baza kubatera. Ndetse yanitwa intambara y'udutsiko kubera yuko nyine hahuriyemo Abakurayishi n'ishumi zabo z'Abagatufani na Bani Sulaym, ndetse n'Abayahudi ba Bani Nadir n'abandi. Intambara rero bariya Abakurayishi baraje bagota uruhande rw'ingabo za Rasul sallallahu alayhi wa sallam igihe hafi cy'ukwezi cyangwa kunarengaho gakeya, nta kintu cyinjira mu mujyi wa Madina, nta n'igisohoka, kubera nyine amayira yari yafunzwe, ndetse n'icyo n'uwo muferegi bari bacukuye nabo ubwabo ntabwo bashoboraga kuwambuka. Nshuti bavandimwe, iyo ntambara yazemo ibigeragezo bitari bikeya cyane. Muri byo ni uko ku rundi ruhande abandi Bayahudi, indi nda y'Abayahudi yitwa Bani Qurayza, nayo yishe isezerano yagiranye na Rasul sallallahu alayhi wa sallam, igahitamo guturuka inyuma ingabo za Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kandi aba nabo bari muri ya masezerano Rasul sallallahu alayhi wa sallam yagiranye nabo yuko igihe madini itewe bagomba kubana na Rasul sallallahu alayhi wa sallam mu kuyirengera no kuyirwanaho. Icyo bakoze rero, baganiriye n'Abakurayishi bahitamo gusesa amasezerano bagiranye na Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ntabwo ari abo bonyine, n'abanafiki barongeye barigaragaza muri iyi ntambara, bakajya bakwirakwiza ibihuha mu mujyi wa Madina byongera ubwoba abari basigaye imbere mu mujyi, barimo abagore n'abana n'abandi badafite ubushobozi bwo kujya ku rugamba kubera impamvu zitandukanye, wenda z'indwara, kubana n'ubuga n'ibindi. Mbese muri makeya, mu kuri yari intambara mu busanzwe yagombaga gutera ubwoba, usibye ko Rasul sallallahu alayhi wa sallam nta bwoba yagiraga ndetse n'abasahaba nta bwoba bagiraga. Mu byabaye rero muri iyi ntambara ni uko Rasul sallallahu alayhi wa sallam yashatse kugabanya ubukana n'imbaraga ndetse n'ubwinshi bw'ingabo z'abariya bari bamuteye. Ashaka kugirana ikiganiro n'abariya ba Ghatfana, atekereza yuko yabizeza yuko umwaka w'isarura uzakurikiraho cyangwa imyaka nk'ibiri
cyangwa itatu bajya bafata icya gatatu cy'umusaruro w'amadina ubuhinzi, ariko bakava ku rugamba. Ariko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam kuko yajyaga inama n'abasahaba, ariko kuri ino ngingo cyane cyane yagombaga kujya inama n'aba ansar, kubera yuko ari bo banyiri ubutaka ndetse n'ubuhinzi bwinshi buri kuri ubwo butaka bukaba ari ubwabo. Yaganiriye rero na ba Saad bin Ubada na mugenzi we bayoboraga ba Ausi n'aba Khazraj, abagisha inama ati se buriya aba Bani Ghatfani koko tubemereye umusaruro icya gatatu cy'ibyo tweza umwaka, imyaka ibiri cyangwa ndetse n'itatu bishobotse, bakava muri runo rugamba ntibyadufasha? Saadi rero nako basaadi bombi baramubaza, ya Rasulallah, ese iryo yaba ari wahi, yaba ari itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala ngo turyubahirize? Yaba se ari ikintu ukomeyeho wowe ubwawe ngo nabwo tubyubahirize? Cyangwa ni igitekerezo cya kimuntu ufite kugira ngo natwe tube twakira icyo tukivugaho? Rasulu sallallahu alayhi wa sallam abwira ati ahubwo ni igitekerezo cya muntu, mufite uburenganzira kuba mwakivugaho. Nuko baramubwira ati tukurahe izina rya Allah subhanahu wa ta'ala. Bano bantu ba Ghatfan batari na kure yacu ubundi ni n'abaturanyi, nta gihe mu mateka yabo bigeze batekereza ko bashobora kurya ku tende y'amadina cyangwa ku kindi kintu cy'amadina, keretse ari ubushyitsi twabahaye, ari ukubakira gusa. Ariko gukoresha ubundi buryo kurota ko bakibona, ntabwo bigeze babirota. Icyo gihe kandi twari duhuriye ku myemerere twese nabo, tutari twagira amahirwe yo kubaka idini ya Isilamu. Uyu munsi noneho iyi dini tubaye icyubahiro, iduhaye agakiza, iduhaye ijambo, ari wowe bituyoboyemo ngo abe aribwo tubemerera gukoraho ku bintu byacu. Inama dutanga ni uko ibyo ngibyo twabireka. Turakurahiye kandi twarabikwemeje ya Rasulallah ko twebwe twiyemeje kurwana aho uzaba urimo kurwana, ndetse n'aho wadutuma kujya kurwana wowe utagiye, ko twebwe tuzarwana. Iyi ntambara rero uko yaba imeze kose twebwe twiteguye kuyirwana, ariko nta kintu cyacu dushobora gutanga dusa nk'aho twigura. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam aravuga ati igitekerezo cyanyu aba ari cyo dufata. Bani Ghatfan rero bagumye muri iyo ntambara kubera ko ntacyo bagombaga kubona. Bani Qurayza bamaze gufata icyo cyemezo cyo kuba bavuye mu masegerera Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, ariko si n'icyemezo kuvuga ngo bayavuyemo ku mugaragaro ngo bamutumyeho ya masezerano twasinye ntabwo tukiyarimo, oya, ahubwo ni ubuhemu bakoze kuko bagiranye ibiganiro n'abariya, ari uko witwa Huyay bin Ahtab, umwe muri ba Bani Nadir mu yindi nda y'Abayahudi yo yari yarahemutse mbere, yaje akabwira umukuru wabo, ndakeka yitwa bin Kab, aramubwira ati rero rwose ibi bintu bya Muhammad wabivuyemo ko abakoreshi bakomeye kandi baje rwose, urabona umubare, urabona n'abantu bose bashyize hamwe kandi natwe turi kumwe nabo, nta kabuza iyi ntambara barayitsinda, nibatsinda umujyi wa Madina barawufata. Ushobora rero kugumana icyubahiro cyawe ndetse ukaba wahabwa n'ikindi kirengejeho uramutse wemerewe kwifatanya n'abariya bantu. Arabanza arahakana, aravuga ati si umugabo rwose ko twagirira amasezerano, kandi muziho ukuri, muziho no kwizerwa, turamutse tunyuranye n'aya masezerano koko ntibishobora kuzadukoraho kandi twaba duhemutse. Undi arakomeza aramwigisha, ageze haza kumwemerera rero
nawe yemera kuba bihemu. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam rero abashinzwe iperereza, abashinzwe kumenya amakuru baza kubimubwira. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam aravu afata umwenda we awushyira mu maso kubera agahinda n'akababaro, aratekereza abasahaba bashaka no gucika intege, ariko bari bakeya nyine bari bazanye mu makuru n'abandi bakeya ari kumwe nabo. Arangije akanya hafi iminota nk'itanu icumi akuraho wa mwenda arababwira ati nimugire inkuru nziza, nubwo abangaba baduhemukiye bakaba baduturutse hepfo, aba baturutse mu majyaruguru, baturutse mu majyepfo, ariko nta n'icyo bari budutware ku bubasha bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hano turahikura kigabo, turahava dufite umutsindo. Ariko Rasul sallallahu alayhi wa sallam abwira abasahaba bari hafi aho ngaho ati ngiyi mukomeze mubigire ibanga, ntibimenyekanye bidaca intege ingabo zacu. Nshuti bavandimwe, reka isomo ry'uyu munsi turigarukiriza aha ngaha. Insha Allah kubasha bwa Allah tuzarikomeza mu bihe biri imbere, ariko tuzakomeza nanone kuri iyi ntambara, kuko murabona ko nyirizina Italia aba Italia arangira, tuzagenda tuvuga ibyagiye bibamo kugeza igihe tuzagera ku ntambara nyirizina n'ukuntu yaje kurangira insha Allah. Ariko dukomeze dusabe Allah subhanahu wa ta'ala duhe kumenya amateka ya Rasulu sallallahu alayhi wa sallam no kumfataho urugero rwiza. Allah subhanahu wa ta'ala duhe kumenya idini rye no kurimenya no kurikomeraho. Allah subhanahu wa ta'ala ridukomezeho. Allah subhanahu wa ta'ala igihugu cyacu agihe amahoro, agihe umutekano. Allah subhanahu wa ta'ala abayobozi bacyo, abayobozi bacu akomeze abayobore, akomeze abahe ubumenyi n'ububasha n'imbaraga zo kuba bakomeza kutuyobora neza. Allah subhanahu wa ta'ala Afurika n'isi yose abihe amahoro n'umutekano, abikize ibiza, abikize ibyorezo, abikize inzara n'ubukene, abikize abihe ubukire, abihe umudendezo, abantu babane ku neza, babane mu bwumvikane buzuzanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.